Meze neza. None se kwicara? None se si biki? Kwicara. Nawe shaka nicare. Rero nkubwire mama, mufitiye nta n'ibintu byose tuganiriye, mufitiye amakuru. Kugira ngo ayo makuru nyaguhe, urishyura, agura akantu. Wanyereka nakwishyuye ngo ni amakuru, yigumanire noneho ndebe ko ari icyumba. Kandi bufitiye akamaro. Akamaro kise? Bufitiye akamaro. Harimo amafaranga angahe se mw'ayo makuru? Cyaza ntumiwe pe. Ariko ubundi mureka mumaze ngo baze manje. Numiwe. Urinda uvuga ngo ufite amakuru, wigize umunyamakuru kuva ryari? Ntumiwe pe. Se biriya ni ibiki? Nawe mbwira nimba uri bugure akantu, mbwira. Ntako nguze Manzi, ndakubwiza ukuri, ntako nguze. Mama, mpereza akantu nguhe amakuru. Ariko ako kantu uri gukomeza uvuga ubwejura, kandi Manzi sinjya nkunda umuntu uzana ubugoryi mu maso Ariko yanjye. ntabwo uzaba ukuntu ayo makuru ameze we, niyo mpamvu uri Ndayacisha kuri iyo televiziyo se cyangwa kuri iyo radiyo? Ibyo bintu kandi byari ngombwa ko ubimenya, mama. Nabimenya nyine, biramarira iki? Mbireke se nigende nisubire mu byo nari ndimo? Byarutwa ugiye, garuka. Kandi mama, njye nagenda reka, ndabizi ko unkenera wikigira gutyo, ahubwo mbwira nimba uri bukagure. Yewe, bajya bavuga ngo naribyaye, naribyaye koko, ntabwo ujya uva ku izima. Okay. Bo. Ndagura akantu ariko kamwe. Yego, dukundeye ibintu bimeze. Uzi umusaza wa nanuza n'amakobwa hano, nubwo navugaga ngo kwa papa ngo bagira amahane, ariko iwanyu naho ntakirimo. Uzi ko musaza wa atetanye n'umukozi wo mu rugo? Manzi, hagarikira aho ngaho, ibyo bintu ntabwo ngiye nemeranyijwe nawe. Ngaho. Uratinyuka ugafata nyokorome, ntabwo ari mujomba wawe. Ntuzi None uri kwirirwa uvugishwa ngo musaza wawe, musaza wawe, musaza wawe wabonye, ariko vuga muyombo, nta soni. Okay, muyomba asigaye atetana n'umukozi wo mu rugo. Urabeshya. Musaza wawe, nubwo narabikubwiye, iwanyu nabo ntakirimo, nubwo mu rugo ngo nubwo kwa papa ngo bagira amahane, ibintu nk'ibyo. Hako Manzi, iyo ubuze ubwenge Basigaye nawe bashidukanye, nta nubwo basigaye wapfa birirwa basi. Bakoranaho, bicaranaho si. Wowe ubireba uri kujya he? Ariko rero Manzi, Simba ndi nawe mu kariya rugo. gakobwa umenya wari waragakunze. Se umukobwa njye ntabwo namukunda, ahubwo musaza wawe musaha. Wirirwa umugenzura se, uri kumugenzura uvuga Reka, ngo ni ibintu biri musaza. mu rugo, ni ibintu biri mu rugo, ahubwo musaza wawe ni gutyo iwanyu mumeze ya. Manzi, ntukamenyere, njye mbanze mbikubwire, nubwo ndi nyoko narakubyaye, ntabwo wambyaye, urimo urabyumva? Yego. Ese ko nari nkuzaniye? Wivuga ngo kumbi ngo iwanyu ngo niko bameze. None se niba ari kameze, ujye kuduhuza twese n'iwacu mu nzira zahiye. Ese ko ari byo, ko ari ibintu niboneye n'amaso? Amaraso akurimo nawe umenye ko ari gutemba mu mubiri wawe yaturutse nawe kuri nyokorume. Nawe ushoboye kuba uri kumuseka, nawe ejo bundi ukaba uri kugenda ubundabunda mu tujipo tw'abagore. Abo tuye tujipo se? Ehe, ni uko utarakura ngo nawe mbirebe, nanjye icyo gihe nzagusubiza nkubwire ati: "Yeee, ntabwo wavugaga musaza wanjye." Ariko kuri Soni. umuntu akuzana amakuru none wanze kubyumva. Ay, ibyo mbwira ni Utangiye kuvuga n'ubusutwa. Ni ubusutwa ubwo ngubwo. Uzabyibonera n'amaso yawe. Ubu mpamagaye makobwa akaza, ibyo bintu Muhamagare. Basigaye bagiye hano hagiye kuba umugore n'umugabo, abagore babiri no Mu nzu yanjye hakomanza ibintu uba uvuga ubutekereza Rega uri muzima? Ni amakuru njye niboneye neza. Ayo makuru Makobwa kuki utafashe telefone ngo uyakamere, uze kuvuga unerekana na videwo? Nzabikora n'ubundi nzabikora. Ubundi umunyamakuru iyo N'ubundi yihaye kuba umunyamakuru, nzabikora. uragenda ugafata videwo y'amakuru ugiye gutangaza, ukajya uvugira muri ya makuru, muri ya videwo iri kwikina, nawe uvugiramo ukuntu ibintu bimeze. None wowe uri kuza uzanye akarimi, kuki atari ubusutwa si? Ubundi abana b'abasore muri Ntabwo gukura ntabwo ari ubusutwa, njye ni ibintu njye niboneye n'amaso yanjye. Buretse Makobwa buretse asigaye akundana buretse makobwa we, makobwa yashano naryo rigiye Ubu ari kumwe. kuzanzengeza mu mutwe. Ubu bari kumwe. Makobwa! Ubu bari kumwe. Shiguka iyo ryo wancishiwe nyanyanyanya. Amwumvishe nawe asigaye afite urugo, muri uru rugo we asigaye kukwirukana ukagenda. Karame manyoko, si ubwo ngubwo nta n'isoni, uza wirata wigize ikintu ze, urigira umwere kuri nde? Amafuti yawe ko nayamenye, nayavumbuye. Nta kintu nakoze noneho. Nta kintu wakoze? Ubundi se n'iryari ujya wemera ko hari icyo wakoze, ko igihe cyose wigira umwere, ukigira jerekone, ukigira ngo uri intungane, n'abantu bose bakagira ngo uri intungane? Arewe, arewe, subiramo ibyo nawe wambwiraga ngo iki? Ntabwo abizi. Nambwire nyine. Vuga tuzataha ubukwe, shagira vuba. Jewe sinabukwe. Duhe itariki dutaha ubukwe, sha wikigira gutyo hano. Nurabona ninde ufite umwanya Si wawe? Ubwo uratekereza ukumva ko wowe wavamo muramukazi wanjye? Mabuja, ntabwo Uvuye ku mwana wanjye, uvuye ku mugabo wanjye, ugeze noneho no ku maraso yanjye, musaza wanjye. Mukobwa. Niwe ugezeho. Wasi nakubwiye ngo asigaje kugusura muri uru rugo. Urumva ukeneye kuba umukazi, urumva ukeneye kuba, Mana ishobora byose waremye ijuru n'isi, urumva ukeneye kuba muramukazi wanjye wowe? Sobanura ko nakumva. Wararebye ubona ko kuba mukeba bitavamo, ubona ntabwo byakunda, none ugeze noneho no ku maraso yanjye, musaza wanjye twose ibere rimwe, niwe ugezeho. Nta kintu ariko namukoze. Nta kintu wamukoze. Nta kintu namukoze. Imiteretano manza ari kumbwira ngo muri guteretana ni Nawe ntabwo umutetana we na nusa. Ukuri kw'Imana, N'umukobwa mabuja. nta kintu ajya yemera. Naca n'umusaraba hariya nkawurenga. Naca n'umusaraba hariya nkawurenga. Ariko disi iyo uza kumenya kubeshya abantu bose, ukumva ko bose ari intungane, wari kuzaza ubahurika. Ugiye mu gikari, jya mu Haguruka, ariko gikari. nakumva. Baba uretse noneho nze kwikururira amakuru neza, atari amakuru y'umunwa, amakuru yo kuri videwo, ngira icyo menya uri bumbone. Subira inyuma mu gikari, kirabwangu wanjijeho. Wambwiraga se ko yabihakanye? Bihakanye se, yabyemeye ngo makosa yacu. Ndaje nkora iperereza ryanjye nawe ntagendeye ku magambo Ahubwo yawe. Ubwo isaha wampaye ubugire. Ngira ibiki ko amakuru yawe yapfuye? Amakuru sapfuye, ubwo ibyo mvuze Amakuru byose adafite videwo se ni amakuru nyabaki? Kandi mama, icyo kintu nacyo kandi, icyo kintu nacyo kandi, icyo kintu nacyo kandi. Ngaho mbwira ikigaragaza ko ibyo umbwiye ari ukuri, ko Ese bitagaragara. umuntu yaba ari mu makosa akabyemera? Okay, reka nikorere iperereza, nimara kurikora ngiye nkamenya ukuri, ya makuru yawe arahita agira agaciro. Agaciro none ubu nta kintu uri bumve. Ubu se agaciro afite ni akahe? Gusa mama, nta kintu uzongera njye kukubwira. Uzabireke nawe. Ntabwo ubonye ubona ibintu bizima biceceke. uzambwira. Uziceceke, ugumane rwose, ugumane. Gusa ariko buriya ariko natwe abantu b'iwanyu tuba twababonye. Tuba twababonye kabisa. Kutajya se kuba iwabo wa siko, niba warabonye ab'iwabo wa nyoko? Se nimba umuntu akuzaniye amakuru y'ibintu yabonye ukaba utabihaye agaciro? Ey manzi, wintesha umutwe nawe, mva imbere, igenda, mva imbere, haguruka, agatsinda, nta n'isoni. Mbona ayandi makuru uzongera kumva. Uzagumane, ndeba ko uzagumane maze ndebe ko nzapfa. Ubu si inyungu nkuyemo ni iyihe? Ese twari bacishijemo ab'iwanyu? Ito twari bacishijemo mani. Mama. Izina rya Yesu. Chérie, bite? Ubaye iki, chérie wanjye? Kuri kurira, mbwira sha, wabaye iki? Wabaye iki, mukundwa? Ntacyo kandi uri kurira? Urarwaye? Kumbuye mama wawe? Kumbuye mami wawe? None se kuki udasaba abagabo cyangwa ujye kubasura? Hari ubwo ubujijwe kujya gusura abantu abavandimwe n'abamama bawe? Sha, mbwira ikibazo ufite, ndahamya ko atari cyo kibazo ufite, ahubwo mbwira. Mabuja, nako koko nta kibazo mfite. Mbwira, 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 nta kibazo, ntukajye uninya, kandi ndaje ngufashe gukora iyi mirimo urimo gukora aha ngaha. Hari ikibazo? Ni icyo uri kubona kitakozwe? Mbwira ikibazo ufite, chérie, mbwira, wabaye iki? Mbwira, njyewe ntabwo njye nishimira kubona undi mwana ahangayitse. Wabaye iki? Nyine. Ngaho mbwira, chérie, sinakubwiye ngo ujye ubimbwira byose. Nyine. Nzajya Wa musaza wa mabuja. Ariko Mana Yakugize yanjye, ate? Mana yanjye. Ibi ni ibiki ndeba buriya? Muri mu biki buriya ko mbona uhagaze? Ari mu biki? Iyo njajwi iri mu biki? Yababaye, ndagira mubaze icyo yabaye. Yababaye, ariko reka mbanze mubaze ko shima ko uri umushyitsi hano, uri mushiki w'umugabo wanjye, uje kundumbiriza umukozi wanjye. Ariko se. Ubwo wavuga ngo ndi kumurumbya? None uri mu biki? Kubaza undi mwana ikintu yabaye nibyo wavuga ngo ndi kumurumbya? None nusanga icyo yabaye urabikoraho iki? Ah, chérie, nyibwirira rata, mbwira, mbwira, yakugize ate? Mbwira, uriya muhungu yakugize ate? Igire jerekone noneho turebe. Ese ubundi urugo rwanjye ninde wakubwiye ngo uzaze uza kuruvogera uko wiboneye? Aho ntabwo wirata ngo ni ukuri mushiki w'umugabo wanjye, wowe wantwara iki? Ariko reka ngubaze, mama Manzi, wajya uraba umuntu muzima. Urabona umwana arahangayitse, ndagushaka kumubaza ikibazo cyo afite. Hano ni mu rugo rwawe se kugira ngo abe ari wowe umubaza icyo yabaye? None se kuba namubaza bigutwaye iki? Ko mbona wishanukije imbere, ibintu byose uri kwitambika, mvira mu rugo njyewe nda Mva ibintu muri uru rugo. byakurukurukuruku. Mva muri uru rugo. None ni urwawe? Ntuzongere kumbwira iryo jambo. Ko mbona wujuje imyaka, wagiye ugashinga urwawe ukava mu z'abandi, ariko Wamba umugabo se mumbe naramubuze. Noneho waramubuze, uza kwarika kwa Chérie, musaza wawe. nyibwirira rata. Uje kwicara hano ubuze uburyo abantu Nawe ntukazaje kubera ko uraka. wabuze umugabo. Urakabye rwose, ntabwo ushaka kumbwira kubera uyu nguyu ndago wambwira. Nakubwirega. Erega rifite ikibazo. Chérie. Nuko udashaka gucunga. Niba agifite. Niba arwaye. Uragikoraho niba iki? Arimo ararira. Ufite angahe yo kumujyana kwa muganga? Ese wenda ndagubona ko uyu mwana ababaye? Ni umwana mu by'ukuri agufasha imirimo yo mu rugo. Afite ikibazo, ndagushaka kukimenya. Nese uragira ngo Ariko njye bigende? ndi wowe nakurikirana ibibazo by'uwawe. Uwawe? Nakubwiye ngo shaka urugo rwawe, uzajya wiyoborera uko wishakiye. Aha ni kwa musaza wawe, ntabwo ari mu rugo rwawe. Reka ngubwire, mama. Urujemo gute? Mama nzi, nduzandera umutima mubi mu buzima. Wawugize. Nduzandera umutima mubi, ndakubahaga, mbabarira rero. Uranyubaha. Mbabarira, niba ngubahaga nawe unyubahe. Nabwo ngo ndago ndeze kuva muri uru rugo, ndarabanza guhindura Manzi. Sinzi ukuntu wamureze, sinzi ukuntu abayeho. Nzanga ari n'igihe mana nzanga agashaka gukubita uno mwana, yakamwubashye kuko aramuruta. Kuki ushaka kumva hano ubundi? None Ni se iki uri ushaka guhisha? kuzana amabwiriza? Uru rugo ni urwawe. Mva ngubwire rero, hari ibintu by'urwisha kandi ngomba kumenya, kangwihorere. Wabimenya se ukabikoraho iki? Wowe uri iki hano? Ngombe mbimenye. Warukoraho iki nyine? Ntacyo Mbanze nabikoraho. nkubaze, wowe wakora iki? Reka tuzabirebe, sibyo? Eh. Reka tuzabirebe ko nta kintu koko nabikora. Ikintu mu buzima wabasha ni ukugenda ukubaka urwawe rugo, ukicara hamwe n'umugabo wawe, ingo z'abandi ukazivamo. Urakuze, ukeneye gushaka umugabo. Niba waranamubuze rero, ntabwo uzaza kwirirwa wicaye mu rugo rwanjye. Kuri gunjurira ngo ndakuze, mfite imyaka ingahe? Musaza wawe hari uri kubona hano muri uru rugo? Ndakubaza, mfite imyaka ingahe ku buryo uri gunjura ndakuze, ndakuze, urakuze, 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 mba umugabo? Utakuze se tuvuge ko uri Ndakwiyamye. umwana? Ndakwiyamye. Cyerewe, Tazajura. cyerewe. Narakubashe. Cyerewe, cyerewe, arewe, arewe! Ariko abantu kuki mutajya mumenya ko mwakuze, ko mumaje gusaza? Yego, murambara utuntu wagira ngo ni utuntu tw'abana, mwarangiza ngo ntimurakura. We bimeze bite? We bimeze bite? Wari ugiye kuvumvura, uvumvura ibiki? Bimeze bite? Ibi byombo wabyogeje, wicaye ukora iki aho ngaho? Gira vuba vuba nyoko, nta n'isoni. Wabonye umuntu yaraje muri uru rugo, nawe usigaye wigira ibyo wishakiye, ukurumbya, usigaye uri uwa mbere kurumba, ukumva ko ibyo bintu ngenzi abikwemerera hano. Se nkubaze, wa mukobwa we, ubundi ugira ubwenge? Uruzuye? Urwaye mu mutwe? Ni ikihe kibazo ufite? Ntabwo ari wowe ndi kubaza. Manzi, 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 nanone, nanone Manzi, ntumbeshe. Nutinyuka kumbesha none ndagudiha. Uvuye kunywa itabi. Iyo uri muri jardin uba uri kunywa itabi, Manzi, nzakugire nde koko? Hagusu itabonye wowe. Okay. Ngingwe ngikuriraga umwana igakurusha uburakari, reka tubyihorere. Nka ibintu umubwira ubundi ni ibi. Tubyihorere, ndagukubwiye ngo tubireke, ngwibarize. Mvuga mbaza. Reka ngire icyo ngwibarize. Muri vibes zanjye. Ariko Manzi, mbaza, nari mwana nkomeze. wagiye umenye ko ndi handi wawe, basi ukanyura umva ngubwire. Uriya mukobwa. Utaba ugiye kuzana buriya bukarikari bwawe ukunda Ko kuzana. uriya mwana umuzizaga iki? Umva nyine, nzanze ari kurira, ariko inda yapfuye na mama wawe. Nzanze ari kurira, ngerageza kumubaza, mama wawe aza ari kudutombokera, ari kudutuka, ari kutubwira amagambo mbese. Mbwira, ariko inda waba uzi yapfuye na mama wawe? Mbwira ikintu yakoze uriya mwana. Ntukabimbaze mwana, sibyo? Biriya ugomba kubibaza mama, utabibaza mama ukabibaza uriya wabonye urira. Njye ibyo bintu ntabwo njye bijya bindeba. Ndabizi ko ubizi, mbwira. Ushobora kuba ubizi. Ndakupiga, mbwira vuba. Siri kubona nitonze se. Uzi Ndi icyo umwana kukubwiza yakoze, ukuri, mbwira. Njye ntabwo mbizi ibintu bya bariya abantu uko ari babiri. Yewe. Ntabwo ufashe umwanzuro wo kuza kumbaza njye ibintu nka birangiye ndabizi, kandi ntuzongere no kumbaza ibyo bintu. Ndakubwiye ngo ntukazajunzurize uko wiboneye, ndago nakubujije. Okay, ntuzongere kumbaza ibyo bintu. Singusubije uko ushaka, ngaho mva mu nzira nikomereze, sibyo se? Ubundi se ugiye, ugiye ra? Soya ngo umubwire se, ushaka kwigira perezida, sishaka kuba perezida Aho muri ngaho ubwo mwana. ugenda, ndaribi nzabyimenyera buriya. Ubu vibes ukuyemo njye ndabe. Mwana. Kuki umwana baba bameze kuriya? Manzi namubaza. Oya, Manzi, Manzi! Yego. Garuka chéri, garuka hano. Si nkawe ushaka iki? Ushaka iki koko? Ariko Manzi, narakubwiye ngo uje umenya ko ndi shangazi wawe, kuki Ese wumva ntabwo umpamagaye? Uje unyubaha ariko. Wambwiye ikintu ushaka. Undi bakorera gute koko? Wa mwana we, nzagukorera iki? Hi? Mbabarira umbwire, ubundi uriya mwana urabizi neza ko bamuhembaga? Ibyo wari umpamagariye. Cyane. Hari ikindi se? Mbwira, baramuhembaga? Ese bamuhemberaga igihe cyangwa bamwimaga amafaranga? Kandi bamuhemba neza. Se ubundi baba bamuhembera iki? Ariko baramuhemba, si ibyo ashaka kumenya? Kandi Urabizi bamuhembera neza, amatariki- Manzi. Amatariki kuri zingahe baba bamaze kumuhemba uriya mukobwa? Ikintu ushaka ni iki? Manzi, reka ngubwire, reka ngubwire Manzi, nugumiza kunyitwaraho gutya. Ntabwo se ngende kukwitwaraho gute mwana? Ceceka mvuge, ninjyewe ufite ijambo. Nugomeza kunyitwaraho gutya, urabizi amabanga gawe ndagabitse ni menshi, nzabibwira musaza wanjye. Ibiki uzamubwira? Ndubizi se? Ibiki uzamubwira? Itabi n'urumogi n'amayoga unywa. Oh, amafoto rero agaragaza ko nabinyweye. Kandi mfite ibimenyetso, mbabarira. Biriho ibimenyetso. Witwararike. Nitwararika iki? Aha, reka ngwihorere. Nyorere iki se? Ico nzi ico ndakubitse umwe. Mbitse se? Mu gapfu. Siko mama bitangiye kuba ikibazo hano mwana. Ibyo bintu ubaza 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 ubaza, waje kwigira hano mera wigize umuntu wa danger, urwo ni urw'iwanyu. Ubu si uri kwiriza mu biki wa kigoryi? Wabuze ahandi hantu wajya gutura ibibazo byawe? Mubwize ukuri rero wa mukobwa, mba mubwize ukuri, mba mubwize ukuri we mwana, utabatangiye kuduteza abantu, ntabwo tujya tukwishyura ngo uri kwirira ahantu hose, abantu bose babimenye. Si nkawe ugira ubwenge mwana, ugira ubwenge. Mana yanjye, wa mukobwa waje muri uru buriya ikibazo uzi wanze gutaha ejo muri wafashe ntuza warambe uza tonto yaraje, utabutangiye kuzaba mwibambazaho. Icyo ni icya mbere, watangiye ukazaba wibambaza kuri papa, ejo bundi wari uroze mama. Mva ibyo bibazo byose wazanye muri uru rugo, si ubundi wowe ntabwo ubona ko muri uru rugo twese twanga bazashoboza wafashe ibintu byawe byose ukagenda, wagira ngo hano ni kwa nyoko cyangwa kwa so wirirwa wiririra buri munsi, wigize umwana muri uru rugo. Kamubwize ukuri mwana, kamubwize ukuri, aho kugira ngo uzapfire hano ubundi wazatashye wa kigoryi, siko byaruta kugira ngo ukore bino bintu, siko wajya ku muhanda ukazaba wicuruza umuntu akamenya yuko uri indaya. Ariko wigize umuntu wa danger muri uru rugo, we uzashaka uzadusohora twese tukagenda, nibyo ushaka? Bivuga tugende, bivuga tugende. Si ubundi amagambo yose ndi kuvuga ntabwo uri kunyumva, ntabwo uri kunyumva rukobwa, ntabwo uri kunyumva, ntabwo uri kunyumva. Reka nkubwize ukuri mwana. Si wanyumva kigoryi? Ntabwo uri kunyumva, ntabwo uri kunyumva. Nkubwize ukuri, shaka uburyo ki ushaka ufate ibintu byawe wigende, kuko ibibazo niba twawukoreraga ibibazo 5% tugiye kubyongera tugeze kuri 80%, kugeza igihe uzabona ko runo rugo nta mugisha urimo, atari umva tuzigera unabyibagirwa ngo hano nutapfira uzava uri ikimuga. Akira, akira, duha rukobwa uri ikibazo muri uru rugo, urusa gusa n'inzobe. Ubundi wowe ubona uzigeza ku kimwana, ubundi mama wawe ubundi yakubyaye kugira ngo umare iki? Nta kintu uzigira wimarira, nta n'icyo uzigera ugeraho mu buzima bwawe, wabyumvishe? Kawubwize ukuri, wowe ninjye nawe korosa gusa, ubundi ubwo uzabona umugabo wabiyobewe. Abantu muzira, abantu bimereye neza, nimereye neza, ndatuje, ndashima Uwiteka hano niyicariye, nibereye kuri chat n'umutima mwiza, ariko ndebere ukuntu ya nkungu zije kuntesha umutwe. Aha ushaka kunyereka se kuzikurira neza mukobwa? None uri kwibuka iki se? Hari ikintu ushaka kukubwira. Ese icyo kintu ntabwo wakimbwira utari kurira, cyangwa uri kwibuka inkoni Yesu Kristo bamukubise? Igo none niki kiri kukuriza? Mama wawe yapfuye, papa wawe yapfuye, bindi byose se nibiki ugiye kumbwira? Mvugishwa ariko nyine ibiki? Ngira hano urukweto rujya rukumfasha, turi kugendana, radavuze ngo mfumvure iyo wese yawe mbona. Ntabwo ari wowe unyizaniye, ntabwo ari wowe makongo, uko upita ubibone, ndakubwiye ngo vumvura ku karimi kawe.